nukubonye rananutse ntiwahita umunza akose urashya mubwire nyine yarari kumwe n'ibibonso bifite amatuza yowe ntabwo nakwita mubyishura amako kwanjye ibyo bibonso yahuriye hehe nabyo nzi kuri kaka butike se tugende tujye tumuri oya ahubwo tubanze mu tugende akose umva mubwire kumva ndabanza ndeba abandi bajama ase tugenda bajama twana bareba hariya hijya ku gasanzwe umva urashaka kwiteza reka nze ndeba amafaranga ushaka kwiteza hanyuma tugende tugura abasore bazihumura ibyo bintu n'ibintu umenyereye muranti umva ariko nkubwira umwana wanjye ubu nimba ari cyangwa ngo umubonye urahita utega ugende nitwajyayo twatega n'indege nose ya modoka yawe wayivanye mu garage indege irahari twajya ku kibuga tugatega iminota 40 umuntu aba ageze i Kamembe niba ari reka nkubwira aho uhora nanyongeza n'andi mafaranga wamuzanye se ngo none se nimba ndi kukubwira ukuntu ibintu bimeze ukanga kubyemera uragira ngo tugende nabyemeye uranjyana umujyanye kari ngiye kujyana banzo ngiye ukuntu map za sitaye umukobwa namubonye uri kumva hari agakaritse namubonye yari ari kumwe n'ibisoro by'ibibonzo sambujije kumufunga umunwa ntarebye ndavuga ati nimba bishoramo bahita bangagarana bateba reba ibiboko mfite n'ibituza bo barandusha unababonye wagira ngo ni bimwe bya Samusoni umva ariko ntago ugira ngo umwana wanjye bamwica nde ndakubaha uri kumva ibira ni ibintu maze kumenyera ni ibintu nkora nawe ndanakubaha sinanze amafaranga ushaka ngahe ngira yo amafaranga twari twongera tumuzana none umva ku mafaranga twari twumvikanye umva amafaranga twari twumvikanye uri kumva urazamura bya deza baza nshaka abandi bajama barenzeho nkabona atekerezaga ndayemeye ariko nzayaguha umugejeje aha hari icyo bitwaye se wowe gusa banza wumva ibyo njye ndimo nkubwira uri kumva ubanze wumva ibyo nkubwira nurangiza tubanze tubishyire ku murongo neza ahubwo hanyuma naragusigayemo 200 wowe 250 yego nari nagusigaye 250 mbo ushaka kugaba 450 ugashaka abantu bagufasha yego umva muri kore vuba nje bitewe n'amabonso nabona narebye nayo mfite tundi tujama tutari ariko dufite ubumenyi urabona ninjye musore uri barimo cyangwa tubihe ribu ibikurikira boss ushaka kunyambura nayo amahese oya amafaranga yawe ndayakorera niba ukora akazi neza utazagaruka ntuze kumbwa ngo namubonye ngo nabonye amabonso ngo biki njyewe nimba amafaranga yemeye kuyama yose uri kumva ngiye gushaka andi mabonso bara kwa mutwe uri kumva kuri raba hanyuma njyewe mbakubita ku mapo zimeze ubundi tugere tukuzane umukobwa wawe ahubwo mbwira tumuzane mubuye tumuzane tumuteruye tumukikiye tumuzane gute uburyo bwose mwamuzanamo mupfa kutamukomeretsa ngo mbone hari ikibazo na kimwe yagize okay ubwo ndamuzana ahubwo ihuti ahubwo ndamuzana mwingunira we igunira niyo wasetara nago yagwa ngagira ikibazo ahubwo reka abantu nisu ariko surushe nkubwimwereke kuri telefone ubundi akazi nago ayuragashoboye ariko sibyo ugashobora n'isura yanjye ragashoboye iyo ndebye ubundi umbona n'umundi ndabirambiwe ibintu byo kumbyukiriza mu mazi maze gutunda minoti nara kanya ko kukara mu maso ntibona maze kunanirwa nimba kujya ku musozi ntabwo gihora mu mazi n'abantu batagufata nk'umuntu bagufata nk'icyo hasi wagira ngo
ariko mukobwa uri kwivugisha mu biki wumva igihe uba wahereye wivugisha waba watundamye intoki ihita ufata n'ibindi maze ubwoba nta n'isoni uri kwivugisha ngo watundamye intoki byagenze bite ye ntabwo ari uwo mbaza Kevin igihe wivugishije sawa uzi ko ntari kukumva ngo nagukubise ngo nagize nari nagukubita se urinda utundamye intoki so ubugira ngo ubu ngenge mu byombo wicaye hano nta n'isoni ufite Igo njye mfata ibyombo mbyoze kandi wicaye hano mu gihe ryajya hari ugomba kujya ubikora gira vuba aho kujya no kwahirira ziriya hene ibyo wigira ntabyo uzi kwivugishwa ngo ibyombo mu ntoki zatunire gira vuba ujya no gukoropa iriya nzu mu kanya nyibona isa neza kandi uranateka urandeba iki se uzi ko uzajya urya ibyo utakoreye rero mu gihe ryajya hari byose uzajya ubikora byaba ibyo kwirizariza nta n'isoni ugenda urega ngo mbese ko bavuga ntuvuge ntabwo uba wumvise cyangwa umeneho ayo mazi nibwo ubyumva Igo amenyereye wari wabona iki se ntacyo wari wabona ibintu byo kwitetesha hano ntabwo bihaba we mu gihe ryajya hari ibintu wese uzajya ubikora igihe wavuga ujya no gukora no guteka byose urajya ubikora gira vuba waranyibagiwe noneho ntukinyibuka ko ibintu byose biza bihuriraho byari bibi byari byiza nako nta byiza agira ngo si nta muntu umenye naravuze niba ni ikibezo urashaka se bikaze se ko mbona agiye kugutanga abana serious agiye kugutanga ngiye mfite gahunda ariko se ko tarama kafitasi so yo umuntu agushaka ahantu hose akakubura neze no kuri telefone warambuye telefone ya nabi kibona telefone yanjye ihora ifunguye waramburutse wari ku murongo waramburutse mfiki se nawe ndabizi se ndagutanga kiravuve mu nzara natwikorera arakubura nayo birimo se nayo ndiri gutegura nuko nyine wa mwana wawe twari twaraburanye ngiye mfite akana nakunze kanshaka si inkuru nziza nyine kutayimwe nicyo ndi kukubaza n'utsaze ndi kuvuga badingana hamwe mwese mbaye invitation n'abantu banjye tuzasanga narashatse mukavuga ngo narijyanye gusa nababwiye ngomba kubarabura no gucabana ntabwo babitindaho ugomba kutubwira tukagufasha kuko nawe kabisa ashaka aya nanjye mbirimo nze unanze kumbwira iyo nkuru nziza oya wowe ubwo nawe nzategura umunsi nawe nkubwire cyangwa tubikorera rimwe ariko ntabwo byaba bisa byakunda ntabwo byaba ari sawa ugomba kunyambarira kabisa ukabona imbere ikibazo ni uko umuntu aba yabuze umwanya ngagera hano muri karitsiye zanyu abundi se kigali sawa muvandimwe we kigali ni uguhekanye udahize se wawe kazi ni ngombwa dore niko gatuma tuburana ariko umukobwa uzi ko nta bwenge bugira ndi uratinyuka ukarya nta naryo nta n'isoni watetse se ngo ubanze urye ye nta soni rero ufite ugatinyuka ukarya ndashaka kukubaza ubu muri izi ntebe harateguye ku buryo uhita ufata ibiryo ukajya kurya sinavuze bigiye kujya biba ikibazo bitaba ikibazo se uzajya urya nta kintu wakoze wabanje byibura kubanza gutegura muri izi ntebe siko nari nshonje kandi njye nanga ko mvuga
nawe ukavuga nta n'isoni uba ufite ubwo ngubwo njye sinkajya mvuga ngo nawe uvuga nta soni nzongera kujya mvuga nawe ukavuga uzanambura jya ubanza utegure mu ntebe nurangiza ubone kujya kugira ibyo ufata bindi rwose ntabwo mbishaka nashaka ko uzaba umukobwa w'intangarugero ukaba umwana mwiza ukangiza agahinda akura mu ngo ukiri sibyo ngo rero uzajye witwara neza usura abandi bana ariko muganire ku ishuri utajya kubunga nta mukobwa ubunga umukobwa wabunze aba ikirara urumva ukajya ubunga kandi ahantu uzajya ujya unyaka uruhushya nka mama wawe unyize agahinda kakiri ubwo rero mu kanya ujye gufata ikayi ugende wige usubire mu masomo wize kandi buri mwana yicaye hamwe akiga amenya n'ubwenge rero uzajya wirirwa wirukanka mu gasozi uzamenya ubwenge gute kandi wirirwa wirukanka uti ugomba kwicara hamwe ukiga ugasubira mu masomo ukoza utwombo ugakora amasuku ugakora niyo nkumi mfite maze kuri musaza wawe yananiye ariko ikintu tugiye gukora n'abaturanyi ngiye gushaka abaturanyi bamfashe tujye gushaka uriya mwana witwa Kibi nanjye yarananiye wihangane tujye kumushakisha mama Lydia nawe hari yagiye mu isoko none se wowe ko nasanzwe ntakuzuwe ego cyanje ni umukobwa wa hano umukozi umufamiliye uwari umubyeyi wese nyine njye ukuntu naje muri uru rugo nyine urugendo nyine rw'ukuntu nahaje iwacu nyine yari imuhanga nibera mu ntara hari umukobwa w'inshuti yanjye nyine yarampamagaye agiye kuntangira akazi byiza nditegura ndambara ndisiga twangushye twanyendoze ko ari no twangushye ndaza nkigera i Kigali rero urabizi n'umuntu uvuye mu cyaro mpura n'ibisambo bya bindi nazanye baba barabitwaye n'agatelefone nakoreshaga barakajyanye yahaye nka data uza gute umutwe ibintu birancanga mera nk'umusazi muri kaburimbo mana yanjye hajya mbona amazu nkavuga n'ibi n'ibiki ngezemo yewe data we wahuye n'akaga nkabona ibimodoka binini mva narahageze ibintu birancanga ibintu babinyibye nimero ntazo nkifite Yesu wa mubyeyi niko se muko wakuzanye we yahise ajyaye cyane babateka moto wahuye nabo b'Ikigali nyine we yarampamagaye fone nyine nahise muri ako gakapu nari mfite barabitwaranye byose barabijyana yego se nubwo ugere n'ahakire hano wicaye gutere iryo joro nyine naraye mu muhanda ndarambunyera nk'umuntu utagira kivurira utagira aho abarizwa nari nabaye nk'umusazi buracya nyine niyicarira ahantu ku giti mbona umugabo wahangaha nyine wanzanye kataraye harakuzana umva numugira neza uriya mugabo arasenga Imana izamuha umugisha nuko baragutoraguye sha yarantoraguye aranzana masanga umukobwa we uwo ngo bita Lydia na mama we turabana ariko nkubwiza ukuri naje mbona ari byiza mvuga intingize
mbonye umuryango mbonye umuntu umfasha ariko mba nubwo nakubohokeye nkakubwira ibyanjye ariko ntabwo muzi ni umuturanyi w'uru rugo ntuye hano hepfo gato mama Lidiya ni inshuti yanjye nje kumureba ariko mperuka bafite Lidiya rumwe ndavuga ni se weho ntari nsanzwe ntakuzi nubwo buryo najemo nyine abarakuzanye aranzana nyine agushyira mu bandi bana mu buryo bw'akazi se cyakwitungiye nk'umwana nyine yanzanye nk'umwana we arakoze mba yanzanye nk'umwana mbese nta kintu namushinza umubyeyi ugiriye neza rwose wa mwana we ahubwo nzanagusura uzansure rwose nzagusura ndabifite byinshi noneho nari mfite hari ibyo nazanye hano mu bitabo n'ibyo nagiranye hano niba Imana yarabikubye inshuro igihumbi ahantu barasenga ntubabeshye ntago bagukoreye iki se nabi ariko ku rwego utabyumva ariko nyine si umupapa waha umumama waha naje mbona ari umuntu mwiza abakobwa bobo nimushoboka Lidiya ndamuzi ni umuturanyi wanjye wa mukobwa ahubwo waje gukora ishyano nawe yagufashe nabi ate nyine ntago wabyizera buriya uko ubona umuntu inyuma ntago bari ko uw'imbere ntago uba umuzi umuntu ni mugari ngaho mbwira niba mbitekereje mba numva agahinda akwima ibi ryose akwima burya yaba yanabinyimaga uzi umuntu ugwibiyosha akabiciramo akagukubita buri hatagira vuba unsezere ngende ntabwo adasanga nkurijije kandi naje nsanga uri muzima ubwo usurijijwe n'iki mukobwa byomba nibyo biba bitumye ndira n'ubu ubwo se agahinda kangana gutya umubyeyi ibyanjye n'ibirebe hari igihe uba ahantu bikarutwa no kuba muri gereza cyangwa ugapfa bikarangira byahatari umupapa wawe warabimubwiye ari wowe nakuzanye ntabyo namubwiye nyine buriya iyo ntaho kuba ufite aho uba ugira uburyo bwitwara nyine kuko mba ntekereza ko cyangwa muko nawe nturi mwiza uri nk'ab'iki gihe ntago wabyumva ubu icyo nakubwira cyose ntago wabyakira keretse wenda ubyiboneye ubwo wavuga ati uriya mwana yararenganye noneho rero uzaze kunsura mu rugo ntuye hano hepfo hano nta kintu nahavugira kirenze ariko mbonye ufite ibibazo uzaze kunsura ni hano hepfo uzanyaruke uzatuganire nta kibazo ngo bayi rero shaka nkugize ku irembo wenda ndabona ari n'umumama mwiza utari nkawe dore duhurira mu mihanda gutya duhurira mu nzira ntabwo ndamenya iwawe ubwo ntabwo wazi se ntabwirwa n'iki utahanyereka uburyo bwose ubwo ntabwo wazi ntabwirwa n'iki se ko ari ugomba kuhanyereka mbega bitari kuko ntago ari kure buryo bwose najyaga mpora mpanyura ari ku nshuti yanjye buriya ntabwo ngiye nikundira buriya amazi ni ingenzi buriya ari akantu kugira ngo nkugire n'inama buriya ibyo bintu by'amasukari zabigabanya ujye ucishamo umwe n'amazi buriya amazi nayo ni ingenzi mu mubiri amazi ni ingenzi nta kari gaciyemo buriya ni inama nagira ngo nkuhe nk'umuntu w'umuvandimwe w'inshuti yanjye uzaze rwose twinywere amayoga urakomeje ndakomeje nawe ngomba kujyaho muri ino minsi ubu ngubu hari utuntu ndimo muri ino minsi ngiye kuyipanga wowe ugomba kungeraho tugapanga neza iyo nkuru nziza meze bite James naho neza ibintu byose birahurirana ko inshuti zanjye zose mpurira rimwe nazo wari urahari ari ndaho iragenda cyane iminsi myinshi uyu muntu muzihera ahantu muzi